gihugu politike nazanye ni nziza cyane y'abaruda ya kiruda nikoraho yego turabakiriye bavandimwe mwese jambo ni ryanyu ku isi yose tutunganye tugira amahoro Afrika n'akareka ibiyaga bigari na n'isi yose ikiremwa muntu gitenga mare jambo ni ryanyu regiye kuri satellite za Ruda wa muvugizi wa Ruda we yego yego tubahaye ijambo tubatunze niko ina makuru ya mezi turaho na mahoro mezi muti Rwanda na mahoro yego turakomeye kamera tukamerane kwese hamwe mahoro na mahirwe n'imigisha myinshi cyane kuri twese nuko ananeza mahoro mahoro ni yakenewe n'icyo kintu cy'amere na buri muntu wese yego nibyo nuko ananeza n'ibihugu tugeze turanye kubanirana turakwifuriza mahoro n'imigisha za buri gihugu cy'u Rwanda twese hamwe yego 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 muvandimwe mukomere mukomere cyane shuti yacu mumeze mute muryango umeze ute wa mama wawe nabo batoto n'abaturanye shuti bose bose banahiriza ibintu birakaze nizere kukurikira kuri Facebook kuri TikTok kuri YouTube no kuri Twitter hose yabaye X social media zose no ku WhatsApp no ku mbuga ngari suzuma ibitagenda nizere ko hose hari habaye ukurikira politique nya y'igifote nababwiraga muzeyi barafinda yego keza nya president nyawe n'amahirwe yego ibiganiro byawe natangiye kukurikira kera muri politique yego yego unyumva ahantu watangaga ibiganiro hari abavuze ati urenda gushyingira abene gihugu kuri konti ya leta mu Rwanda ntacyo kugumirwa yego abanyamakuru bakubaza yego kubaza yego urugo rwanda kumvishije mu biganiro byawe ndabinda bisesengura umva ni sawa igaba ari mu burenganzira abaturage babahaye uburenganzira yego icyonzi cyo abaturage bazi icyiza n'icyo nakubonye ngo babaga bagukije bakwatsa ibibazo n'abayobora neza yego kugira ngo ubone ahantu yego wagiye mu rusengero yego ikeshi yego kugira ngo ubone wagiye sinzi nimba ari ikibungo iburasirazuba yoza yari ikibungo nimba ari mu ikibungo za karembo hose niba kubaza ibibazo bateranye bateranye na za Rwamagana ariko ibyo icya mbere ni ukubaza ibibazo kugeza kuri kubahana warabibonye Kayonza na Nyamata Bugesera kandi tutabishyira tukareka kuryagirana nyine ntiwabibonye aza i Nyagatare uko bambaza Rwe Masha nyako kandi tukubahana yego abanyarwanda twese tukubahana tukasesengura akantu ku kantu twashyira imbere yego imana ikumera amahoro n'umugisha kandi izakugeza ku byo wifuza nabi kibungo barabyumva yego ndaho twese hamwe yego abaruda bose aba bari mu buruda batarapfunye mu munda bashuhura ku isi yose barakumva umusaza ukunda amahoro kandi ngiye hagushimira kuko yego amahoro ni cyo kintu amahoro ni cyo kintu cyane kandi amahoro ni meza amahoro samahane ariko nk'iyo ureba samahane ko abanyapolitike dufite kuri asaha bayobe igihugu cy'u Rwanda yego bikanyiza badakunda amahoro yego bata ubundi icyambere twagasize imbere ni amahoro barira mu kavuyo kugira ngo tubone amahoro yego buri umwe iyo ndiba nkasesengura nkareba politike zabo nk'umuntu ukunda igihugu cye nk'umuntu ukunda amahoro nk'umuntu inyangamugayo ryahamye ureba wifuriza mugenzi w'ineza ibyiza gusa amahoro si cyo kintu twagakwiriye gushyira imbere yego amahoro urukundo mbese nk'abayobozi dufite ku isaha n'abanyamahane imbere ni amahane yego kudashyira imbere urukundo tukabana amahoro n'abaturanyi yego imipaka ikavamo imipaka muri Afurika tukabana ku mahoro ikareka guteranya abaturage turi abanyafurika yego ariko nk'abayobozi dufite ubu ngubu kuri ntabwo babireba baryanisha abanyafurika inda bagashyira imbere inda
yego ugiye cyo nagusabaga imana iramutse gufashije yego ukajya kuyobozi perezida nya perezida yego ibara kugiye kuyobozi tutazashyira imbere yego amafaranga ubundi abantu ikintu mbese cyica abanyafrika ni imitungo amafaranga abanyafrika mbese abayobozi bashira imitungo imbere kwikubira bakagundira nakana karakeneye cene wabo cene kuzaza turagica gika tuhana hano ubutegetsi umwe tusimburana uvuga no gitano imipaka auto imipaka auto naye ndumushyigikemo murakoze funda ukoze amahoro amahirwe yego mugango wawe nibyo kuba ahagurutse ukitanga bakagutera ibishinge yego kwisaho kubukivuga bandoga ariko buriya bandenganya n'Imana kandi nta kidashoboka kubera kundinya abantu bamwe tujye dukora kuganira kwisi yose Rwanda ngo mbese ngo hari n'ibibazanye bihotanye ziracyari zazindi reka da ariko buriya nk'iyo bambura ibintu bihinduka birahinduka Habyarimana yarafite ingabo zikomeye mu Rwanda no mu karere kuri isangire ngo ntabwo ari uyoboye yego birarangira kwishyira imbere tureke kwikubira yego tureke kwinjira abantu bakomeye nibyo dusangire akabisi n'agahiye tubane neza tuturane tubane neza mu mahoro tubane neza mu baturanyi yego dukore n'ibihugu duhahirane nibyo dushingirane nibyo kuko twese imipaka iri yazanywe n'abazungu yego mu gihumbi kimwe 1884 tuzagira kugeza na gatanu bari bamaze kuyikata yego tukamenya ko abantu bose ari aba ni bamwe abanyafirika umufirika kuri umwe akadakoreka tukareka kwigira intare kagarara bigira intare bigira imana mbese iyo imana ibafashe bakabona ubutegetsi abayobozi mbese maze igihe mbona bayobora igihugu cyacu kuko nabonye ubutegetsi bwa Habyarimana none nongeye mbona n'ubwa Kagame yego kuko nawe yigeze guhaguruka aravuga ati ni ikirani cyane n'abagome n'abagambanyi mbese yego urebye ko nta kidashoboka ariko imbere y'Imana nta kidashoboka byose birashoboka birahinduka byose amahoro samahane amahoro ubumwe n'ubwiyunge nk'uko Kizito Mihigo yabivuze yego tureke gushyira imbere ngo ubwoko iki oya kandi ubwoko iyo mbona bugiyeho buca bwica bene wabo baryanisha na bose imiryango igashwana bakunda kandi turabifuriza amahoro n'imigisha muzagire kubyo mwifuza Imana izabibafashemo murakoze cyane izabidufashemo koko muzagire kuri byinshi kandi uhaguruka kuvugira abanyarwanda kwitanga kandi iyo dusengera abafunze tukitangaho igitambo zabugiye abanyarwanda nka Karasira yego Cuma Hasani umubavu Cuma Hasani na idamanje na Rashidi Cuma Hasani hamwe na umudamu wa Rashidi n'abana be bose iyo tubasengera kandi tumenye ko Imana ishobora byose anyesi urisa ushobora kuba uri umeze nabi nangabire na kwa Rwigara bose rura n'urugamba kandi urugamba bazarutsinda n'abandi banyapolitike bose n'abatari abanyapolitike na rubanda yego rukundo turashima Imana cyane no gushima barashima Imana turaho n'abatoto baraho ntacyo babaye bameze neza yego ni byiza rero aho bareba ko nta bidashoboka kandi ariko kuri isi nta kintu kidashoboka byose birashoboka kitarangira nta mvura idahita niyo ntibabireba kuko agahora gahanze igihe kiragira kigahinduka ibihe birahinduka ibihe bishira biha ibindi Farawo yaragiye Nebukadineza amahoro n'umuntu nawe yaragiye yego ariko buriya politike nziza niyo wazanye politike nuko ari abantu batumva ni politike nziza cyane barumva politike y'igifute yego wabaruda bagushyigikiye kuko ntigeze acika intege yego yabonye barashitse intege akakareka kugenda inyuma ariko byose fast lady w'umukongwe kazi kandi mani izerekana ukuri yego bose umwe kuzajya ahagaragara byose birashoboka uhora ari ukuri ukuri aho ukuri kuratsinda ukuri kuratsinda azatsinda imana ibamere amahoro n'imigisha murakoze cyane impirimbanyi za politike muvugizi wa ruda yego murakoze cyane isi yose irimo kugukurikira turi live barimo kukumva murakoze cyane bose bakomere ntibagakomereke.